Murasozwa na Eric Demokrasi kandi turizera ko mumeze neza aho mugiye muri mu mpande zose z'igihugu turabasuje abatwumvira cyane mu ntara y'Amajyepfo inara y'Uburengerazuba ndetse n'inara y'Amajyaruguru tutirengagije abantu mwese mudahima utwereka ko mudukurikiye muri mu mugi wa Kigali twinjiye mu kiganiro MTN Sun Sport mumeze mute ese muri kwirinda COVID ubwo ni ikibazo nyine murabizi nicyo gihangayikishije isi muri rusange birumvikana n'u Rwanda murabizi ko imibare iri kuzamuka umunsi ku munsi kandi nabo icyorezo gihitana biragaragara ko iri kugenda yiyongera muri amakuru y'imikino tuje kuri uyu munsi turaza kuba turebera hamwe turareba hano mu Rwanda amakuru ari kuvugwa birumvikana